Inyuguti zanditse muri bira zose ntago ari ubutumwa bwiza. Zinduka ubutumwa bwiza iyo uhishuriwe ukamenya Kristo muri izo nyuguti. Niba Yesaya, niba Yeremiya, niba Ezekiyeli, abose bahanuye ngo ibyakugakiza. Ariko biratubwiye ngo babihanuraga kuko umwuka wa Kristo ari we wabahaye kubihanura. Bivuga ngo uyu munsi nusoma ijambo ry'Imana udafite umwuka wa Kristo ngo aguhishurire inyuguti zirimo muri Bibiliya zibe dekode usobanukirwe Kristo muri byo, bizarangira iki gitabo kikubereye inyuguti nta nubwo kizigira kigukiza. Se umuntu ashobora gusoma Bibiliya hakagira undi mwuka umusobanuro utava kuri Kristo? Iyo umuntu asomye Bibiliya ashobora kuyobywa n'amarangamutima ye bitewe n'ibyo ashaka. Niba umuntu yifuza amafaranga, biroroshye gufata Bibiliya ukayishakamo ijambo bita amafaranga akaba ari byo wigisha. Ntago rero aba ari umwuka w'Imana uguhaye guhishurirwa icyo kintu, ahubwo uba uyobowe n'amarangamutima yawe. Bivuga ngo hari connection, wahanuye yahanuye ahishuriwe n'umwuka wa Kristo. Nawe kubimenye rero hakeneye umwuka wa Kristo kugira ngo ube connect. Ninde uzajya mw'Ijuru? Nuwabyawe n'amazi, nuwabyawe n'umwuka. Ntago ari udasambana, ntago ari utiba, kuko ari abantu badasambana bakaba batiba. N'ubumwe na Kristo rero hari ibyo uzageraho, hari ibyo uzahishurirwa, hari ubuzima uzabona. Ubwo buzima uzabona rero buturuka mu guhishurirwa Kristo, nibwo bwitwa agakiza. Ibyaha by'umutima ni nabyo byaha bizarimbuza abantu benshi batabizi. Niyo mpamvu Yesu adusaba kuva mu mategeko tukajya mu buntu. Ntituyoborwe n'amategeko bwo tukayoborwa n'umwuka. Kuko umwuka wera uwo muntu wakijijwe Bibiliya imwita umukiranutsi. Ntago imwita umukiranutsi kuko atagikora ibyo byaha, ahubwo imwita umukiranutsi kuko bivuga ngo ubu butumwa ubwakiriye warangiza ukabivamo, bigaragara ko atari bwo wakiriye. Kuko umuntu wabwakire ntago abivamo. Ikimenyetso cy'uko yakiriye urubuto nuko ari byo ushaka ni ikimenyetso kigaragaza kutabwakiriye. Kuko uwabwakiriye abugumamo ndetse ntashobora gukunda ibyaha. Ubutumwa bwiza aho bukwerekeza niba ari adruwate, ibyaha byo bikwerekeza agoshe. Ntagore wambwira ngo ubutumwa bwiza bwo wakiriye bukujyana iburyo n'ibyaha bikakujyana iburyo. Ufite taske yo gusoma ijambo ry'Imana no gusenga Imana no kugira umwuka wa Kristo uguha kurihishurirwa kugira ngo nawe uve mu bubata nubwo barakira agakiza ugere ku kigero witwa nyirurugo. Hari abantu benshi bakunze kuvuga ngo umwana ni umuziranenge, ariko ntabwo ariko Bibiliya ivuga. Birivuga ko umwana avuka n'icyaha. Uyu mwana bazagira ubuzima bw'agakiza igihe azaba akuze amaze gusobanukirwa ko yakivukanye. Umenye yuko Yesu agukunda. Yesu yaragupfiriye. Yesu aragira ngo utazaba mu bo Satani azisasira, ahubwo ube mu mubare w'abazabana n'Imana kuko ni Imana yaturemeye. Ubuzima bw'isi none uyowe n'imbiya mama awafite ikimenyetso cy'amaraso. Amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba AYALONI TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Nkuko bisanzwe njyubasuhuza, nitwa Twisenge Emmanuel. Uyu munsi ntusanzwe rero kuko twabateguriye, twabatumiriye umukozi w'Imana. Nagira ngo tumwakire abasuhuze. Murakoze. Yesu ashimwe. Imana ibahe umugisha. Amazina nitwa Kamuhanda Jean Bosco, ndi umukristo, turi hano kubwa intego y'ubutumwa bwiza. Imana niduhana umugisha. Kaze kuri AYALONI TV. Ndibaza ari ubwa mbere wadusura kuri channel yacu ya AYALONI TV. Abakunzi bacu bari buze gusobanukirwa neza impamvu uri hano, kandi ndizera neza ko turi buze kugirana ibihe byiza. Umuntu wese ndamurarikira kugira ngo akurikire ikiganiro tugiye kugirana, kuko ndizera neza ko kiri buze kugira umusaruro mwinshi. Ndagira ngo muze gukurikira muri buze kuryoherwa, ndabizi. Murakoze. Ndagira ngo kugira ngo tutangire ikiganiro cyacu, twakire umukozi w'Imana abanze yadusengere kugira ngo dutangire. Murakoze. Mana, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, izina rikomeye, izina rifite imbaraga, izina twaboneyemo agakiza, izina ryaducunguye tukava mu banyabyaha tukaba abakiranutsi biciye ku murimo ukomeye utangaje Yesu yagaragaje igorogota. Turagushimye ku byo wakoze, tugushimiye urukundo wagaragaje. Mu mibabaro yawe niho twaboneye agakiza,
mu rupfu rwawe, mu gukubitwa, mu gushenjagurwa. Aho ngaho niho twaboneye ubutsinzi. Niko umwanditsi w'Abefeso yavuze ngo natwe abari bapfuye tuzi ibyaha n'ibicumuro, waratuzuye, uratuzamura, utwicaza mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu. Ngwino ubane natwe nk'uko usanzwe ubana natwe. Wavuze ko ijambo ryawe uzaririnda, ukarinda urisohoza, itazagenda ubusa. Niko tugusabye ngo urusheho kubana natwe, ufashe abaduteze amatwi, ufashe abarimo kutubona kuri Iyi Channel, mu izina rya Yesu, mu migabane itandukanye y'isi, buri wese nabasha kumva ijambo ryawe ribashe kugira imbaraga, ribashe kugira aho rimukura, ribashe kugira naho rimugeza. Ishimwe n'ikuzo bibyawe uhereye none ukageza iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Murakoze. Uwiteka abaha umugisha kubwo kwemera ubutumire bwacu. Ntabwo biba byoroshye, muba mufite akazi kenshi, muba mwirengagije. Hari andi macano menshi mu Rwanda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mwari kujyaho mukajya gutambutsaho ijambo ry'Imana. Ariko Uwiteka abaha umugisha kuba mwahisemo AYALONI TV. Kandi ndizera ko ingororano tuzagabana kuri AYALONI namwe muzagabanaho. Murakoze. Rero ese muje mutuzaniye iki? Impamba mwatuzaniye uyu munsi ni iyi? Murakoze. Ragiraga ngo mutugezeho impamba mwatuzaniye uyu munsi. Mwazaniye abakunzi ba AYALONI TV. Murakoze cyane kutwakira, kuduha ikaze. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, iravuga ngo ibirenge by'abavuga butumwa ni byiza, bizanye inkuru nziza. Rero nta kindi kitugenza nk'uko nabivuze mu buryo bwo kwipresenta, nta kindi tuzanye n'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza rero Paulo yabuvuzeho mu gitabo cy'Abaroma, rwandiko yandikiye Abaroma igice cya mbere, umurongo wa 16, yaravuze ngo erega ubutumwa bwiza ntago bunkoze isoni, kuko ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese agakiza, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Rero icyo nicyo kinzanye, ni ubutumwa bwiza. Rero nk'uko abivuze ko ari privilege yo kuza kuri Iyi Channel, nanjye ni privilege yo kuvuga Yesu. Urumva rero ko umwigisha n'umwigishwa baragabana. Hari umugisha numva wo kubona privilege yo kudutumira ngo tuze kuri Iyi Channel, namwe hari umugisha murimo gutekereza ko mufite ko twatoranyije Iyi Channel kukaba ariho tugiye gutambutsa ubutumwa bwiza. Rero Imana ibaho umugisha. Reka dutangire mbabwira imwe mu nsanganyamatsiko dufite dushaka gusangiza bene data badukurikiye. Insanganyamatsiko ivuga ngo mbese umuntu uzajya mu ijuru ni muntu ki? Ese umuntu uzajya mu ijuru ameze gute? Umuntu uzajya mu ijuru nudasambana, nutiba, nudakora ya mirimo ya kamere dusanzwe tuzi iboneka mu Bagalatiya, ese nuwubahiriza amabwiriza y'idini runaka, nuwambara neza akaberwa, ese umuntu uzajya mu ijuru ni muntu ki? Urumva ni ibibazo byinshi, birashoboka ko nawe wazajya ukunda kubyibaza. Ushobora no kwibaza ese nzajya mu ijuru maze kwatura, ese impanda izavuga ndi mu rusengero maze kwezwa, ese impanda izavuga mvuye muri repetisiyo, ese nuko nzaba mvuye mu masengesho y'iminsi ibiri? Ibyo ni ibibazo ushobora kuba wakibaza, nanjye nibajije nkuzaniye kugira ngo tubone ibisubizo bituruka kuri ibi bibazo. Kandi se twa tubisubiza ni ijambo ry'Imana riherekejwe n'umwuka wera. Imana rero niduhana umugisha, reka turambure Bibiliya twumve icyo Imana ivugana natwe mu ijambo ry'Imana, twinjire mu kiganiro nyirizina. Turasoma mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 15, reka dusome. Rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto, nk'uko nari mbivuze igice ni cya 15, turasoma duhere ku murongo wa mbere, turasoma umurongo wa mbere tugeze nko ku murongo wa 7. Ikintu cya mbere turaza kwinjira mu nsanganyamatsiko, ako twabanje no gusobanura ikigendanye n'agakiza. Reka rero dusome
ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Haranditse ngo bene data, ndabamenyesha ubutumwa bwiza nababwirije ubwo mwakiriye mukabukomereramo kandi mugakizwa nabwo, niba mubukomeza nk'uko nabubabwije, keretse mwaba mwizereye ubusa. Muziko nabanje kubaha ibyo nanjye nahawe kumenya, yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu nk'uko byari byaranditswe, agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu nk'uko byari byaranditswe, nanone akabonekera Kefa maze akabonekera abo 12, hanyuma akabonekera bene data basaga 500, muri abo benshi baracyariho nubwo ariko bamwe barasinziriye. Yongeye kubonekera Yakobo, abonekera n'izindi ntumwa zose. Imana nidufashe. Kintu dutangiriyeho cyambere no kubanza gusobanukirwa ikizatujyana mu ijuru. Ntago turi buvuga ijuru tutavuze uzatujyanayo. Njya mpura n'abantu benshi, ugasanga umuntu arakubajije ngo mbese uzajya mu ijuru ngo cyangwa uzajya mw'isi nshya. Nkumva nk'umuntu arambajije ati se aka gapapuro karavuga abantu bazaba mw'isi nshya, aka gatabo nako kavuga gutya. Ariko igisubizo nkunze kumusubiza ni ikivuga ngo mbere kumbwira isi nshya cyangwa kumbwira ijuru, ukwiriye kubanza kumbwira unjyanayo. Kuko utarampuza n'unjyanayo ntago bishoboka yuko natangira gutekereza isi nshya cyangwa se ijuru rishya. Uzanjyanayo nimusobanukirwa nkamwizera, uwo nguwo ahazanjyana niho nanjye nzajya, aho azaba nanjye niho nzaba. Ntago nitaye kuvuga ngo ni mwisi cyangwa ni mwiju, nzi neza nuko yanteguriye aho nzaba. Igikenewe rero si ukumenya aho nzaba, igikenewe kumenya ngo mbese unjyanayo ninde. Niyo mpamvu nanjye ntangira ntangiye mbabwira ngo mbese ninde uzatujyanayo. Uwo nguwo niwe, niwe byishimo, niwe gakiza kacu, niwe byiringiro by'ubuzima bw'uyu munsi n'ubw'ejo hazaza, niwe mpereyeho, ni Kristo Yesu. Kristo Yesu rero niwe mpereyeho, niwe Pawulo yatangiye yandika muri ubu butumwa bwiza, muri urwandiko yanditse rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15 umurongo wa mbere, atangiye atubwira ubutumwa yahishuriwe ubwari bwo. Atangiye avuga ngo iki nicyo nshaka kubamenyesha, bene data ndabamenyesha ubutumwa bwiza nababwirije ubwo mwakiriye mukabukomereramo kandi mugakizwa nabwo, niba mukomeza mubukomeza nk'uko nabo babwirije, keretse mwaba mwizereye ubusa. Urumva we yavugaga ubutumwa bwiza. Bura rero ndashaka kukubwira ngo unkurikiye, hari ubutumwa bwiza hari n'ubutumwa, biratandukanye. Umuntu ashobora kukohereza SMS, bura n'ubutumwa. Umuntu ashobora kwigisha akigisha Dawidi, akigisha Mose, akigisha Samusoni, akigisha Gideyoni, ariko navuge imbaraga zabakoresheje kugira ngo bagere ku by'ubutware, abatanze ubutumwa ako ntago abavuze ubutumwa bwiza. Iyo tuvuze ubutumwa bwiza ni gospel, ni ubutumwa bwiza bw'urupfu no guhambwa no kuzuka kwa Kristo. Nwa ngo Pawulo avuga ubutumwa bwiza nta kindi kintu yavugaga, ntago yavugaga inyuguti zanditse muri Bibiliya, inyuguti zanditse muri Bibiliya zose ntago ari ubutumwa bwiza. Zinduka ubutumwa bwiza iyo uhishuriwe ukamenya Kristo muri izo nyuguti. Imana ishimwe. Noneho ngeze ku kintu nshaka kuvuga, ntago ubutumwa bwiza ari inyuguti yanditse kuva mu itangiye kugira mu byayishu, ahubwo ni umwuka w'iyo nyuguti wahishuriwe biturutse muri Kristo Yesu. Uwo mwuka waguhishuriye akaguhindura ugahinduka, nibwo bwitwa ubutumwa bwiza. Imana nitugire neza cyane. Luka yabivuzeho, reka dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 24 turahera ku murongo wa 25. Arababwira ati, mwabapfumwe, mitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyarakwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangira kuri Mose no kubahanuzi bose,
abasobanura mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Bivuga ngo iby'abahanuzi bahanuye, ibyo Mose yavuze mu bitabo bye bitanu, ndetse n'ibyo Bibiliya ivuga muri Zaburi, byose byanditswe kuri Kristo. Bivuga ngo iyo usomye itangira ugasoma kuva ugasoma Barewi, ntuhishurirwe Kristo, wowe ukabona inyuguti gusa, ububonye ubutumwa ariko butaragera ku butumwa bwiza. Babisaba kugira ngo rero ibyo bintu bifite kode, mbyita ko bifite kode, ubukeneye umwuka wera ubidekoda kugira ngo usobanukirwe Kristo within them. Muri ibyo bintu birimo, ibyo bintu nuko ngo ubukwiriye kugira ngo umwuka w'Imana agusange akumenyeshe ibiri muri izo nyuguti. Reka dusome n'ahandi kugira ngo tumenye ko inyuguti zose ziri muri Bibiliya ntago ari ubutumwa bwiza, ahubwo bushobora kuba ubutumwa bitewe n'uko wahishuriwe cyangwa se utahishuriwe. Rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero, igice cya mbere umurongo wa 10. Haravuga ngo abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza, barondora iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa, babishimikiriye barondora igihe icyari cyo n'ibimenyetso byacyo berekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kwiheruka, kandi bahishurirwaga yuko batabyerekewe ahubwo ko ari mwe babyerekewe. Imana nitugire neza cyane. Urumva abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza. Aba bahanuzi bavugwa ni ba Mose, ni ba Dawidi, Dawidi nawe yari umuhanuzi, ni ba Yesaya, ni ba Yeremiya, ni ba Ezekiyeli. Abo bose bahanuye ngo iby'ako gakiza, bahanura imibabaro, bahanura ibihe. Ariko biratubwiye ngo babihanuraga kuko umwuka wa Kristo ari we wabahaye kubihanura. Bivuga ngo uyu munsi nusoma ijambo ry'Imana udafite umwuka wa Kristo ngo aguhishurire inyuguti zirimo muri Bibiliya zibe dekode usobanukirwe Kristo muri byo, bizarangira iki gitabo kikubereye inyuguti nta nubwo kizigira kigukiza, ahubwo kizabera kuguciraho iteka. Urumva ko ufite inshingano zo gusenga no kubana n'Imana no kwiriza ubusa, ufite inyota yo guhishurirwa Kristo wariwe. Ako rero niko gakiza, kumenya ibyo Yesu yakoze ku buzima bwawe, kumenya ko yagupfiriye, kumenya ko yahambwe ku bwawe, kumenya ko yazutse ku bwawe, ako niko gakiza. Ubwo nibwo butumwa bwiza. Tukira aho ngaho misengera ikibazo cyihuse, utaharenga nta kikubajije. Ese umuntu ashobora gusoma Bibiliya hakagira undi mwuka musobanuro utava kuri Kristo? Icyo kirashoboka cyane. Iyo umuntu asomye Bibiliya ashobora kuyobywa n'amarangamutima ye bitewe n'ibyo ashaka. Niba umuntu afite ibintu ararikiye, ashobora kuyobywa n'ibyo ararikiye. Ni nayo mpamvu haduka n'inyigisho zitandukanye akenshi ziba zubakiye ku myumvire y'abantu ku giti cyabo ariko bitubakiye ku mwuka wa Kristo. Ndatanga urugero, niba umuntu yifuza amafaranga, biroroshye gufata Bibiliya ukayishakamo ijambo bita amafaranga akaba ari byo wigisha. Ntago rero aba ari umwuka w'Imana uguhaye guhishurirwa icyo kintu, ahubwo uba uyobowe n'amarangamutima yawe. Nshatse nakwita umuyobe. Ni ukuvuga bari abantu tubona bigisha inyigisho z'ubuyobe, baba barasomye inyuguti gusa, baba barasomye inyuguti ariko bakazisoma bakaziyobora. Ubundi ijambo ry'Imana ntabwo umuntu ariyobora, ijambo ry'Imana riramuyobora, ariko rimuyobora rishingiye ku mwuka wa Kristo uri muri uwo muntu. Rero uyo mwuka wa Kristo iyo utawufite, n'ubundi ubufite undi mwuka. Uwo mwuka ushobora kuba uw'amarangamutima, ushobora kuba umwuka uri satanike, ushobora kuba imyuka isirikira mu kirere, kuko biraba ngo dukirana n'abatware n'imyuka ikora mu kirere, nayo ubwayo ishobora kukuyoba ugasobanura ibyanditswe uko bitari. Imana nitugire neza cyane. Urumva rero dukeneye umwuka wa Kristo kugira ngo duhishurire ibyo Yesu yavuze aciye muri Mose, tukamenya ibyo Yesu yavuze aciye muri Dawidi, tukamenya ko hari ibyo Yesu yavuze aciye muri Danieli, kuko hari umwuka wa Kristo wabakoresheje abatera guhanura ibintu. Ibyo bahanuye rero ntabwo ushobora kubimenya wa mwuka wa Kristo utakurimo. Bivuga ngo hari connection, uwahanuye yahanuye akurikiwe ahishuriwe n'umwuka wa Kristo. Nawe kubimenya rero hakenewe umwuka wa Kristo kugira ngo ube connect.
bisobanuye ngo umwuka wa Kristo atari muri twebwe ntago dushora kumenya iki Imana ivuga mu byanditswe byera. Imana nitugire neza cyane. Dukomeje rero kuvuga. Uyu muntu wumvisha ubutumwa bwiza nkuko Pawulo yabivuze hano mu Bakorinto akabukomereramo agakomera mu byizerwa. Uyu muntu Bibiliya imwita umukiranutsi. Pawulo yandikira Abakolosayi yaravuze ngo uyu muntu ngo abari uwera abari umuziranenge atagawe. Iyo jambo ndarikunda cyane. Ushobora kwibaza ukuntu umuntu ashobora kuba uwera kuntu yaba umuziranenge. Bisobanuye ngo hari izindi mbaraga zigutera gusa n'Imana. Izo mbaraga re ntandi zituruka ni ubutumwa bwiza bw'umusaraba wa Kristo. Iyo tuvuze ubutumwa bw'umusaraba ntago ari ubutumwa bwa cya giti kimanutse n'ikindi gitambitse. Ni ubutumwa butuma umuntu abaho adakora ibyo ashaka ahubwo akora ibyo Imana ishaka. Aka kantu reka nkasubiremo. Ubutumwa bw'umusaraba ntago ari ubutumwa bwo gutekereza ko Yesu yapfuye ngo amariraze ajenge mu maso ubiririmbe ubisome wumve mbega ko yapfuye. No, ni ugutekereza ko yagupfiriye nk'umunyabyaha warangiza ukareka kubaho kubwawe ukareka kuyoborwa n'amarangamutima yawe ukareka kuyoborwa n'ubushake bwawe ahubwo ugashaka icyo Imana ishaka mu ijambo ry'Imana akaba ari cyo kikuyobora mbega ukabeshwaho n'ijambo ry'Imana. Iki kintu ntago ari ikintu cyoroshye ni ikintu gikomeye ariko Pawulo yandikira Abafilipi yarabwiye ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ndabizi ko uzabishobora kubera ko uwo wizeye afite ubushobozi bwo kugushoboza ibyo ngibyo by'agakiza. Dore ko ari nawe yabivuze yavuze ngo nzi neza ntashidikanya ko yatangiye umurimo w'Imana muri twe ni nayo izawusohoza. Rero ndashaka kukubwira wowe nkurikiye we wizera Kristo hari ubushobozi azaguha bwo kumumenya bwo kumuhishurirwa bwo gukora iby'Imana ishaka. Ubwo bushobozi rero buturuka mu butumwa bwiza. Ubwo butumwa bwiza rero buraguhindura. Iyo bumaze kuguhindura ubicyaremwe gishya uvuka bwa kabiri. Ya magambo Yesu yavuganye na Nikodemu ubwo bavuganaga mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana gice cya gatatu amubwira ibigendanye no kuvuka ubwa kabiri amubwira ko umuntu wese utabyawe n'amazi n'umwuka adashobora kubana n'Imana adashobora kujya mu ijuru. Urumva ko ngarutse kuri ya nsanganyamatsiko ninde uzajya mu ijuru nuwabyawe n'amazi nuwabyawe n'umwuka. Ntago ari udasambana ntago ari utiba kuko ari abantu badasambana bakaba batiba ntako badakijijwe kubera ko bishobora guturuka ko ari ahantu wakuriye babyanga. Ushobora kuba wumva byagukoze isoni ariko ntago ubiretse kubera ko ari ubutumwa bubikwemeje. Rero umuntu wavutse ubwa kabiri areka ibyo byaha atabirekeshejwe nuko ashaka kuba inyangamugayo ahubwo kuko Kristo uri muri we arabyanga kubera akabyanga rero nawe akabyanga. Bishatse kuvuga ngo bisaba kuba umwe na Kristo. N'ubumwe na Kristo rero hari ibyo uzageraho hari ibyo uzahishurirwa hari ubuzima uzabona. Ubwo buzima uzabona rero buturuka mu guhishurirwa Kristo nibwo bwitwa agakiza. Murakoze tukira aho ngaho nagiraga mbabaza ikibazo kimwe. Ese hari umuntu udakora ibyaha uzajya mu ijuru? Icyo kibazo ntago nyumvishe neza. Nakubazaga ese hari umuntu ushobora kuba atiba adasambana adakora ibyo byaha bindi byose ariko akaba ari umunye akaba atazajya mu ijuru? Ni ukuvuga ngo kujya mu ijuru nk'uko nabisobanuye ntago bituruka ku byaha bigaragara n'amaso. Iyo usomye mu muri Yesaya igice cya 61 hari amagambo avuga ngo umwuka w'iteka andiho kuko yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza. Abagwaneza ni abantu badakora ibyaha bigaragara ariko badakijijwe. Reka ntange urugero. Umuntu ashobora kuba anywa itabi ariko utabimugenzura ngo ubibone. Ashobora kurangiza kurinywa akagira utundi tuntu arya
cyangwa se akora ku buryo yisukura ku buryo udashobora kumenya ko anywa itabi. Hari umuntu ushobora kunywa inzoga akayinywera iwe ariko mu buzima bwawe ukabutabona yuko yasinze, cyangwa se yaba yanasinze akaba nta muntu yatuka, nta muntu yakubita, umuntu ni umugwaneza. Urimo urabyumva rero ubutumwa bwiza, uwo muntu udakora ibyaha bigaragara, hari ibyaha akora bitagaragara. Bibiliya ibyita ngo ni ibyaha by'umutima. Ashobora kuba adasambana ariko ararikira kandi ntagira ari waribona mu maso. Bishatse kuvuga ngo Kristo yakugezeho ntaga kuneshesha ibyaha bigaragara gusa, aguha no kunesha ibyaha by'umutima. Bivuga ngo ibyaha by'umutima nicyo kintu gikomeye Yesu yaje kudukuraho. Kuko ibyaha by'umutima ntaga ari ibyaha bigaragara n'amaso, nta nubwo wabijajinga ukubonye. Kuko Yesu yabivuzeho mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo gice cya guhera ku gice cya gatanu kugeza ku gice cya karindwi, haba icyigisho cyitwa ngo ni icyigisho cyo ku musozi. Yesu yavuze ibyaha by'umutima. Ibyaha by'umutima ni nabyo byaha bizarimbuza abantu benshi batabizi. Niyo mpamvu Yesu adusaba kuva mu mategeko tukajya mu buntu. Ntituyoborwe n'amategeko ubwo tukayoborwa n'umwuka. Kuko umwuka wera ntaduha kunesha ibyaha bigaragara gusa, ahubwo aduha no kunesha ibyaha bitagaragara. Bivuga ngo umuntu ashobora kukubona akakurakarira ntubibone. Umuntu yagira ishyari, ishyari ntirigaragara. Umuntu yararikira undi ntibigaragara. Umuntu yabe ashobora kunenga undi. Urumva ibyo bintu byose ni ibyaha byo mu mutima. Ibyo rero ntibigaragara ariko umwuka wera zikubirondora. Ubutumwa bwiza rero bwo buraza bukica ibyaha bigaragara n'ibitagaragara. Nicyo gitumye rero uwo muntu wakijijwe Bibiliya imwita umukiranutsi. Ntabwo imwita umukiranutsi kuko atagikora ibyo byaha, ahubwo imwita umukiranutsi kuko yizeye umukiranutsi uzamushoboza gukora ibyo gukiranuka. Urasobanukiwe? Bivuga ngo ntabwo umuntu aba umukiranutsi bivuga yuko atandukanye n'icyaha burundu. Abayizeye Kristo, Kristo araza umusaraba we urandura icyaha, umuzi w'icyaha. None uyu muzi w'icyaha kugira ngo bigaragare ko warandutse ni ukuvuga ngo umuntu akizwa rimwe, ariko kugira ngo agakiza kagaragarire umuntu ni urugendo rwo gukura. Bivuga ngo nshobora gukizwa uyu munsi ariko bikaba bitagaragarira abantu. Ariko kubera ko nakiriye urubuto rwitwa Kristo muri njye wakagenda kura, uko agenda kura rero ntangira kumanifesta ubuzima bw'ubumana muri njyewe bitewe n'ijambo ry'Imana. Reka ntange urugero. Umwana yavutse ari umukobwa, avutse ari mutoya, burya avukana amabere, avukana imisemburo ari uruhinja, ntago imisemburo ayibona, ntago bayimutera kuza. Umurebye ari mutoya ushobora kuvuga ngo uyu mwana si we azaba umugore, ariko yavutse isa ashobora kumwita mugeni, ashobora kumwita mugeni, afite ishurwa ko azageza akabiki umudamu akaba umugeni. Urimo urabyumva? Umwana yavutse ari umugabo, avukana ari umwana w'umuhungu, avukana imisemburo yose. Uzasanga avuka bamwita ngabo, bamwisengabo kandi n'agahinja, kuko bafite ishurwa ko azaba umuntu mukuru wenda akarwanira n'iki igihugu. Uko ni nako umuntu avuka muri Kristo Yesu, ukavuka abantu babona nta byiringiro by'ubuzima bw'ejo hazaza ufite byo kuzanesha ibyaha. Ariko kuko urubuto wakiriye ni package y'ibintu byose bizakujyana bikakugeza mu bwami bw'Imana. Urimo urabyumva? Nta ngo umuntu akimara gukizwa bigaragara bitanagaragara ni umwana w'Imana. Pwe. Nta ngo umuntu akimara kwizera Kristo akaba azi neza ko ari Yesu yizeye, mu ipaki yakiriyemo imbuto z'umwuka, yakiriyemo ibyiringiro by'agakiza, yakiriyemo ubuzima budapfa, yakiriyemo ubugingo buhoraho, yakiriye ipaki yose, ntago aba azabihabwa akuze, ahubwo uko agenda yakira ubutumwa bwiza, uko agenda yitoza gukora iby'ijambo ry'Imana rimutegeka, uko yitoza kuyoborwa n'umwuka, uko yitoza kumenya icyo Yesu yakoze ku musaraba, nibwo yisanga yakiriye imbaraga
zigenda zimushoboza kunesha n'ibyo abandi babonaga ko atanesha. Dukomeje rero ikigendanye n'umuntu uzajya mw'Ijuru, n'umuntu wavutse ubwa kabiri, n'umuntu wakire kamere nshya, n'umuntu ufite ubumana muri we. Ubumana bukora gute? Ni igihe utemeranya n'ibyo umubiri ugutegeka. Mbega no kuvuga ngo umubiri ibyo ugutegetse, ugira conflict hagati yawe n'umubiri wawe. Umubiri ukagutegeka ikintu ukaba ati oya, narakijijwe, ntabwo ikinagikora. Ibyo bituma rero muri wowe habamo conflict zo kumva ibyo bintu utabikora. Ni ikintu wakiriye cyitwa urubuto rw'Agakiza. Uwo muntu rero wakiriye urwo rubuto rw'Agakiza ari hano mu isi niyo witwa umwana w'Imana, niyo witwa umukiranutsi. Uwo nguwo ashobora kuba ataramenesha ibyaha mu buryo buri totari, ariko ari mu rugendo rwo gukura. Ari mu rugendo rwo gukura, hari uburyo azabinesha. Kubera ko mu rugendo rwo gukura umuntu agenda ava ku rwego rumwe ajya ku rundi. Ni nk'uko umwana avuka agakura agatangira gukambakamba, agatangira gukora ku rukuta, akageza agatambuka, akageza akaniruka. Bisobanuye ngo no mu buzima bw'Agakiza ko tugenda twakira imbuto y'umwuka, dusoma ijambo ry'Imana, dutungwa n'umutsima w'ubugingo, tunywa ku mazi amara inyota ari ryo jambo ry'Imana, niko tugenda dukura tukazamuka tukagera ku gihagararo cya Kristo. Ubwo buzima rero nibwo abera mu isi tubamo bwitwa abakiranutsi. Abakiranutsi nibo bazabana n'Ima, nabakira ubuto rw'ijambo ry'Imana. Tukira aho ngaho utarasoma Bibiliya, nagira ngo mpite nkubaza ikibazo kimwe kugira ngo tuze kuhavira kimwe. Ese umuntu agwa gihe ki? Ni gihe ki umuntu urwo rubuto yakiriye ariko gakiza arutakaza? Murakoze. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yakiriye urubuto rw'Agakiza, uyu muntu aba ari umuntu wakiriye ubuzima budapfa, aba yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza, aba agiye kuyobora ubuzima bwe. Urabajije ngo mbese uyu muntu ashobora gutakaza iyo mbuto? Igisubizo kiravuga ngo iyo umuntu yavutse akababarizwa kwa runaka, nta kintu yakora kugira ngo atakaze Agakiza. Icyakora umuntu dushobora kwibeshya ko yakira urwo rubuto, twajya tureba ibintu akora tugatekereza yuko yarwakiriye ariko atararwakiriye. Ariko umuntu warwakiriye arwakira rimwe, bikaba bihagije kugira ngo ruzagende rukura. Kandi ikindi, uyu muntu ikigaragaza yuko yarwakiriye nuko hari ubundi buzima agenda bamo. Ubwo buzima bamo nabwo budemontra uko akwiriye, aho akwiriye kugaragarira. Kandi ikindi, iyo umuntu akijijwe agomba gukura mu buryo bw'umwuka, kandi ikimukuza ni ijambo ry'Imana. Iyo dusomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 8 murongo wa 32, havuga amagambo avuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Bisobanuye ngo iyo umuntu amaze kwizera ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza buramubatura. Bumubatura gute rero? Muzamenya ukuri. Ni gute rero tumenya ngo ukuri twakumenye? Ni igihe ijambo ry'Imana turyumva tukaryizera rigatangira kuyobora ubuzima bwacu. Iyo ryatangiye kuyobora ubuzima bwacu nibwo tuvuga ngo uyu muntu yamenye ubutumwa bwiza. Kubumenya ntago ari ukubwumva n'amatwi, ntago ari ukubwumva. Ni igihe buba bwatangiye gukora, buba bwatangiye gufunksiyona muri wowe, wamaze kubumenya. Noneho rero uyu hari umuntu, nubwo navuze ngo umuntu wakiriye Agakiza ntashobora kugatakaza, ndashaka gushyiraho exception. Turasoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana n'ubundi gice cya 8, turahera ku murongo wa 34. Aravuga ngo Yesu arabasubiza ati, "Nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Imbata ntiba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Nuko umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri." Mwene nyirarwo ninde?
imbata nindi mvuze ngo imana harimo exception nubwo umuntu wakiri iyo mbuto adashobora kuyitakaza umuntu udashobora kuyitakaza nuwa yakiriye akayigumana kugeza byiteka ryose no mu baheburayo ntarasobanura aya magambo harabisobanura gice cya gatatu mu baheburayo turasoma umurongo wa 14 haravuga ngo kuko twahindutse abafatanyije Kristo niba dukomeza rwose ibyiringiro byacu twatangiye ngo bikomere kugeza kumeruka bivuga ngo ubu butumwa ubwakiriye warangiza ukabivamo bigaragara ko atari bwo wakiriye kuko umuntu wabwakire ntaga bivamo ikimenyetso cy'uko yakiriye urubuto nuko aguma mu byo yizera kugeza kumeruka bisobanuye ngo utazibeshya yuko wabwakiriye ugakora ibyo ushaka ukavuga ngo ntago nshobora kugatakaza oya nuko ari ibyo ushaka ni ikimenyetso kigaragaza kutabwakiriye kuko wabwakiriye abugumamo ndetse ntashobora gukunda ibyaha ntashobora kubirarikira ntashobora kugira vision yo kubikora kuko ubutumwa bwo muri contraire nibya yewe reka mbisobanure no kuvuga ngo ubutumwa bwiza aho bukwerekeza niba ara droite ibyaha byo bikwerekeza agoshe ntago re wambira ngo ubutumwa bwiza bwo wakiriye bukujyana iburyo nibya bikakujyana iburyo wabububeshyira kuko ubutumwa bwiza bwo buri contraire nibya niyo mpamvu niyo habayeho kunyerera ubutumwa bwiza burakubwira ngo wanyereye watsikiye bukagutera kongera kwihana kongera kwisubiramo kongera gukora iby'Imana ishaka ari byo twita na kwezwa mu buryo bw'umwuka bisobanuye rero aya magambo nasomye iki harimo ibintu bibiri umuntu wakira ubutumwa bwiza niwe bibiliya yise ngo ni mwene nyirurugo ni mwene nyirurugo yitwa nyirurugo kuko n'umwana w'Imana kuko avuka mu rugo rw'Imana ariko imbata ni wa wundi wakira ubutumwa bwiza ariko akaba adafite ataragira ubushobozi bwo kunesha ibyaha uwo rero yitwa imbata kuko aracyafite ibimubasa ariko narangiza natungwa n'ijambo ry'Imana agakura uwo nguwo nawe yaba nyirurugo urumva rero ufite task yo gusoma ijambo ry'Imana no gusenga Imana no kugira umwuka wa Kristo uguha kurihishurirwa kugira ngo nawe uve mu bubata nubwo barakira agakiza ugere ku kigero witwa nyirurugo Imana nitugire neza cyane rero abo bantu bakira agakiza bakakira imbuto y'umwuka wera bakayoborwa n'umwuka wera abo ngabo nibo bitwa abana b'Imana abo nibo bazajya mw'Ijuru reka dukomeza aho twari tugiye gusoma mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 15 umurongo wa 50 umurongo twasomye duheraho vuga ngo nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi bibora bitabasha kuragwa ibitabora nahangiye gusoreza bivuga ngo umuntu yakimara kwizera ubutumwa bwiza ntaba kiyobowe n'inyama n'amaraso kubera ko bahawe imbuto itabora aha ndimo ndasubiza noneho cya kibazo yigeze kumbaza ngo mbese umuntu udakora ibyaha bigaragara ntiyajya mw'Ijuru kubera ko uyu muntu atigize yizera Yesu nubwo adakora ibyaha bigaragara ariko biritubwiye ko abantu b'inyama n'amaraso badashobora kuragwa ubwami bw'Imana kuko inyama n'amaraso nta handi bijya ni mu gupfa ni rusororo ni kwirimbi niho birangirira ariko muri twe harimo umuntu udapfa uwo muntu udapfa rero wavutse ubwa kabiri uwo muntu wacunguwe n'amaraso ya Kristo uwo ni uzabana n'Imana nyuma yo gutandukana no mubiri uwo muntu azajya kubana n'Imana uwo ni uzambikwa umubiri mushya rero uwo muntu wakiriye umubiri mushya akakira imbaraga nshya akakira agakiza uwo nguwo ni nawe ugira ubushobozi bwo kunesha ibyaha bivuga ngo nta mbaraga z'umubiri zishobora gutuma umuntu anesha ibyaha ntago zibaho wakigengesera ku wa mbere ako ntiwigengesere ku wa kabiri wakigengesera muri iki cyumwe ariko mukini ntibyashoboka ariko ufite umwuka wera arinda umuntu ibyaha ataranabigeramo
bivuga ngo dukeneye agakiza, ariko ikigaragaza ko twakakiye nuko dutunga niki n'umwuka wera. Abantu bankurikiye rero, ndashaka kubabwira ngo abantu bafite umubiri n'amaraso bisa biragoye ko baragwa ubwami bw'Imana nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma tuvuga gutyo. Impamvu ya mbere, abantu bose bakomoka kuri Adamu, Bibiliya tubwira ko bokojwe icyaha na Adamu. Abo ni abanyabyaha kuko bafite umuzi w'icyaha kabone naho bya bitagaragara. Ndetse mbibutse ko n'umwana uvuka afite ukwezi kumwe aba afite icyaha. Hari abantu benshi bakunze kuvuga ngo umwana ni umuziranenge, ariko ntago ariko Bibiliya ivuga. Birivuga ko umwana avuka n'icyaha. Uyu mwana bazagira ubuzima bw'agakiza igihe azaba akuze amaze gusobanukirwa ko yakivukanye. Niyo mpamvu umuntu wese uvuka kuri Adamu wese, Bibiliya imwita umunyabyaha, ishyiraho denominator ikome cyita rusange kivuga ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Nawe unkurikiye niba utarizera Kristo ngo ahindure ubuzima bwawe, nuko Bibiliya ikwita umunyabyaha. Ariko abantu bizeye Kristo bakakira rwa rubuto twahoze tuvuga, urubuto rwitwa ijambo ry'Imana, rikabahindura. Ikimenyetso cy'uko bahinduwe n'ubutumwa bwiza nuko batangira kubaho ubuzima buyoborwa n'ijambo ry'Imana, batangira gukora iby'Imana ishaka, bakareka gukora ibyo bashaka. N'uyu munsi dufite abantu biyitira ubukristo, naho waba warabatijwe karindwi muri Yorodani, naho waba warigishijwe n'abapasiteri bavuye muri Israheli, naho waba warabyawe na Mose, naho waba warabyawe na Eliya, ariko utarizeye Kristo Yesu, utarizeye Kristo nk'umwami n'umukiza, nawe uri ku murongo uvuga ngo uri umunyabyaha. Uyu munsi nubwo twabona abana babyawe na Pawulo, wanditse inzandiko hafi 16 mu isezerano rishya, ari umwana yabyaye ku mubiri n'amaraso, uwo mwana nawe ari mu mubare w'abanyabyaha. Rero tujya tubona abantu bavuga ngo njyewe papa ni pasiteri, njyewe mbyarwa n'umuhanuzi, njyewe mbyarwa n'umudiakoni, buriya batangiye kunsengera mfite nkiri mu nda, burangiyewe mfite amasezerano yatangiye nkiri mu nda, Imana yamvuzeho ntaravuka. Oya, ikigaragaza ko Imana yakuvuzeho nuko wakira ubutumwa bwiza ukabwizera, ukakira ubuto rw'ijambo ry'Imana, ukaba icyaremwe gishya, ukareka kubaho ubuzima bugengwa n'inyama n'amaraso, ahubwo ukabaho ubuzima bugengwa n'ijambo ry'Imana. Mbisubiremo, ubuzima bukijijwe, umuntu ukijijwe ni umuntu utayoborwa n'amarangamutima ye, utayoborwa n'amaraso n'inyama, ni umuntu uyoborwa n'ijambo ry'Imana, ni umuyoborwa n'umwuka wera. Uwo nguwo niwe mwana w'Imana. Ntibiterwa n'ibyo wambara, ntibiterwa n'uko usa, ntibiterwa n'ibara ry'umuntu, ntibiterwa n'ikindi kintu, biterwa n'uko wizeye ubutumwa bwiza, ntitaye ku idini usengeramo iryo ari ryo ryose, cyo nitaye n'uko wizeye Kristo. Kandi kwizera Kristo ntago bivuga gusenga ku wa mbere cyangwa se ku wa kanga, nta munsi birobanura. Umuntu ashobora kuba yarizeye Kristo ariko akaba afite akazi kamutera kutajya gusenga ku cyumweru cyangwa se indi minsi, uyu nawe ni umukristo kuko yizeye Kristo akamubera umwami n'umukiza. Mbibutse ko hari n'abari mu bihugu bitemera freedom y'ubukristo, naho haba abakristo nubwo badasenga ku cyumweru cyangwa ngo bagire insengero. Ikimana igushakaho rero nuko uyu munsi wizera Kristo nk'umwami n'umukiza, ukaba mu mubare w'abayoborwa n'ijambo ry'Imana, mubare w'abayoborwa n'umwuka, kugira ngo uyu munsi wandikwe mu gitabo cy'ubugingo, ube umwana w'Imana, ube mu bantu bagomba kuragwa ijuru ukiri hano mwisi. Rero icyo nicyo nashakaga kuvuga, nshaka kugira ngo mbabwire ngo abafite inyama n'amaraso ntago bashobora kuragwa ubwami bw'Imana nk'uko Pawulo yabivuze, kuko ibibora ntago bishobora kuragwa ibitabora.
mu yandi magambo umuntu ubora atungwa n'ibibora umuntu ubora atungwa n'inyama atungwa n'ibiryo atungwa n'ibyo kunywa kuko nabyo ni ibibora ariko umuntu utabora ntagatungwa n'ibibora atungwa n'ibitabora atungwa n'ijambo ry'Imana atungwa no kuyoborwa n'umwuka bisobanuye ngo ure ubundi ahantu uzaba hagaragaza ibigutunga ibyo ukunda nabyo bigaragaza aho uzaba ubanga umuntu ukunda ibiryo agakunda ibyo kunywa gusa akaba datunga ijambo ry'Imana ngo rimuyobore nacyo ni ikimenyetso cy'uko ubwami bw'Imana buri kureye bivuga ngo niba uzajya mw'Ijuru ukwiriye kubukunda n'ijambo ry'Imana rikagutunga ku ijambo ry'Imana niryo rikurondora rikakubwira ibikwiriye kandi ritakuyoboye ngo usobanukirwe ijambo ry'Imana n'ubundi ubwami bw'Imana bwaba buri kure yawe n'ubundi waba uri mu mubare w'abandi bayoborwa n'inyama n'amaraso kandi abo ngatwabonye yuko bavuka kuri Adamu bavukanye cyacya rero kugira ngo ukineshe nuko wizera Kristo nk'umwami n'umukiza akakuyobora kayobora ubuzima bwawe ukamenya yuko yagupfiriye ko yapfiriye ibyaha byawe ko yapfuye agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu uyu munsi akaba ari mw'Ijuru akaba gusabira rero ndashaka kukubwira ngo ukomere ugwize imbaraga umenye yuko Yesu agukunda Yesu yaragupfiriye Yesu aragira ngo utazaba mu bo Satani azisasira ahubwo ube mu mubare w'abazabana n'Imana kuko ni kimana yaturemeye Imana nitugire neza cyane rero nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi Yesu arashaka ko ukizwa ashaka ko uhinduka ashaka ko utabaho ubuzima bwawe ahubwo ubeho ubuzima bwa Kristo uzabubaho gute rero nuko uzatungwa n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni kiryo narisobanuye ntago ari izinyuguti tureba ijambo ry'Imana ni ubutumwa bwiza bwa Kristo ubwo butumwa bwiza rero tubona gute nige twahishuriwe ibiri muri izinyuguti biri muri izinyuguti iyo tumaze kubimenya tukabihishurirwa ubwo nibwo butumwa bwiza kandi guhera mwitangiye kugera mu byahishuwe ibyo Mose yavuze ibyo abahanuzi bavuze ibyo Zaburi yavuze ibyo byose byavuze byavugaga kuri Kristo niba byaravugaga Kristo rero dukwiriye gusenga tukagira inyota yo gukumenya no guhishurwa ubutumwa bwiza ntago abantu bazajya mw'Ijuru ari abantu basenga ku cyumweru gusa ntago ari abasenga kwa gatandatu ntago ari abambara ibigeze ku birenge sabambara ipantaro saba defirije sabafite natirere sabafite amadini bubahiriza kuva kwa mbere kugeza ku wundi wa mbere n'abana b'Imana abazajya mw'Ijuru n'abana b'Imana n'abavutse ubwa kabiri n'abatabaye ubuzima bw'inyama n'amaraso n'ababayeho ubuzima buyoborwa n'ijambo ry'Imana ubuzima bwabatuwe bantu bafite Kristo nk'umwami n'umukiza akaba bayobora atari ku izina kuko dufite abantu bavuga ko Kristo abayobora ariko ugasanga baracyayoborwa n'intekerezo zabo baracyayoborwa n'amarangamutima yabo imunsi ndagukangura kongera gusubira ku rufatiro ugakora iby'Imana ishaka kuko nuyikora iby'Imana ishaka nibwo uzaba utakigengwa n'inyama n'amaraso kandi nubwo utakigengwa n'inyama n'amaraso iyo ugengwa n'ijambo ry'Imana nibwo uzaba urumuragwa ubwami bw'Imana Imana niduhana umugisha rero wowe unkurikiye niba utarizera Kristo nk'umwami n'umukiza umwizere akubera umuyobozi akuyobore muri byose uyinde kwiyobora kubera ko abantu bose batunzwe n'ibipfa n'ibibora nabivuzeho ibiryo n'ibindi byose ntibatungwe n'ijambo ry'Imana abo ngabo igihe cyabo kizarangira kuko nibamara gupfa ntago bazibukwa gupfa kwabo bizaba ari nko kurimbuka ariko abantu bizera Kristo abo ngabo nibapfa hazaba hapfuye umubiri ako ntago hazaba hapfuye umuntu w'imbere umuntu w'imbere rero we ntago ajya apfa kubizera ahubwo iyo habaye gupfa ahubwo twebwe tuba twiteguye kuzambikwa umubiri mushya abo rero nibo bazabana n'Imana ntago ari ibyo bazabyakira ariko Imana ivuze ahubwo tukiri mu isi turabifite niyo mpamvu biri twita abakiranutsi turabakiranutsi rero kubera ko twizeye umukiranutsi ntago turabakiranutsi kuko dukora ibyo gukiranuka ahubwo twizeye umukiranutsi biduhanizwa no gukiranuka nk'uko Bibiliya yabivuze kuri Aburahamu kuko gukiranuka rero niko kudutera gukora ibyo gukiranuka ntago dukora ibyo gukiranuka kugira ngo twitwe abakiranutsi ahubwo twebwe twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza nk'umukiranutsi aduha imbaraga aduha imbuto y'umwuka yo gukora ibyo gukiranuka rero ndagutumiye ngo be muri uwo mubare wabera n'abaziranenge batagawa
kubw'ijambo ry'Imana atari ibyo twakoze, ahubwo kubera ko hari uwabikoze twebwe tukizera tugatsindishizwa nabyo, bigatuma twitwa abaragwa b'amasezerano, bigatuma twitwa abambasaderi b'Imana mw'isi. Imana rero iduhana umugisha, reka dusoze dusenga Imana. Mwami Yesu, turagushimye nk'uko twatangiye tuvuga, twagusabye ngo ubane natwe, kandi n'uyu munsi turagushimye ko abanye natwe. Rero ubutumwa bwiza nibugira imbaraga kubabwumva, mwizera mu izina rya Yesu. Uravuze ngo nk'uko imbuto imvura na shirege ibigwa bigatosa ubutaka, umuhinzi akabona ibyo kurya, niko n'ijambo rya ritazagenda ubusa, ahubwo rizakora icyarizanye. Turasenze rero mwami ngo bisobanure kuruta uko twe twabisobanura, kandi umwuka wera turasenze kugira ngo abe mu ruhande rwacu, kandi abe mu ruhande rw'abumva, kugira ngo mwami barushe kumva icyo ushaka. Urakoze kubyumvishe, kandi ko hari ibyo ugiye gukora. Mu izina rya Yesu, turi abana b'Imana, turi abakiranutse tubiheshejwe n'ijambo ry'Imana, kandi twaratsindishijwe. Ubwami bw'Imana twabugezemo kubw'umwami Yesu wemeye kumena amaraso ku musaraba. Abatarakwizera cyangwa bakiri mu myumvire y'amadini, cyangwa batekereza ko bazarijyanwamo n'ibyo bakoze, abunda basengeye ngo bari kuguhishurirwa, batumbire ku musaraba, barusheho kumenya ko ariho agakiza kacu gaturuka, kandi ko gukiranuka ariho guturuka. Urakoze kubyumvishe, dushoboze kugenda muri uwo muyoboro, kandi tuzarinde tugera mu bwami bw'Imana. Ude gutegereza kugeza ku mperuka, kuko ari cyo kimenyetso kigaragaza ko twakwizeye by'ukuri, cyuko twakiriye imbuto y'agakiza. Turabyizeye kubyumvisha kandi kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane, namwe Imana ibaha umugisha kuba mwemeye ubutumire bwacu, kandi ndizera abakunzi ba AYALONI TV bafashijwe, ndizera bungutse cyane, ndizera ko buri mwe wese hari ikintu akuyemo, kandi ndizera ko mwabanye natwe. Umuntu wese uzagira ikibazo azandikire umukozi w'Imana, azi yiteguye kuzamusubiza, ari buze gusiga nimero ye yakoresha kuri WhatsApp, ndetse niyo mwamubona kugira ngo mumbaze ibindi bibazo mutabashe gusobanukirwa, nibo mumukeneye azanagaruka yongere abasubiza ibibazo muzaba mwabajije. Ndizera ko buri mwe wese azarushaho gufashwa. Murakoze, reka twongere tumwakire aduhereze nimero kugira ngo uzagire ikibazo azamubaze. Murakoze. Murakoze, nimero mbonekaho ikabiri no kuri WhatsApp ni 0789992200. Reka dusubiremo, 0789992200. Shalom, shalom. Murakoze, mugire ibihe byiza, ikiganiro nakugaruka. Uwiteka abaha umugisha. Abahinduye benshi mu bihe bikomeye, babitse ubutunzi bwabo.